Icya nyuma ni abagabo bagikubita abagore. Icya nyuma ni abagabo bakubita abagore. Reka mbabwize ukuri, usibye ko dufite na perezida w'umuhanga wabonye ko iki kintu kidakwiriye, akacyamagana biciye no mu Nteko Ishinga Amategeko. Nababwiye kare, abo twasenganye, iyo ataza kuba umunyabwenge ngo avuge iki kintu. None se mutekereza ko umuntu watinyutse kwica umuntu, gukubita umuntu, niwe nibyo bimukomereye? Nibyo bimukomereye? Oya. Ariko ubu ngubu umuntu asigaye avuga ngo nakubita umuntu baranjyana muri gereza, wareba kujya imageragere ukemera ukifata. Ariko reka mbabwire abakirisito, ntabwo dukwiriye kumera dutyo. Nubona umugore wawe yagukosereje, uzajya mu cyumba umunsi umwe adahari, ubwire Imana ati: "Ni wowe wamuremye, hindura umugore wanjye tujye dukundana." Imana izabyumva cyangwa ntabwo izabyumva? Nta.